Yo beautiful people, mumeze mute WhatsApp, mumeze bonbon, natwe tumeze bon. Twizere ko namwe aho muri hose mumeze good. Nkuko mubimenyereye rero ni umukobwa wanyu Kami mukunda cyane ndetse nawe bakunda cyane. Oh my god, I love you so much. Bahaye ikaze rero kuri Place Vision Vibe. Niba ari bwo kigera hari ubwa mbere wiyumvemo ikaze, ndetse nawe dusanzwe tubana mu biganiro byacu bya buri munsi, nawe wiyumvemo ikaze. Aka kanya rero mpaye ikaze abakunzi bacu badukurikirana bari impande zitandukanye, yaba ari abari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'abari hanze yacyo mu bihugu bitandukanye nka Kenya, Burundi, Tanzania, Uganda. Tutanibagiwe n'abakunzi bacu batubwira ko badukunda cyane, badahwema gutwereka urukundo, batubwira ko badukurikirana umunsi ku wundi bibereye Zambia. Tubahaye ikaze. Ndongera guha ikaze rero abakunzi banjye Kami, abantu bankunda cyane mbahaye ikaze. Abantu bakunda Tricia, Alice, Cedric, Dani, Alia, Shalom, tutanibagiwe na bucuro wacu ariwe Gihozo, ndetse na papa wa Alice muri rusange, tutanibagiwe na Lucky. Mwese abakunzi bacu tubahaye ikaze, mwiyumvemo ikaze. Ariko nongera kugushishikariza, niba utarakora subscribe, please subscribe, comment, share, like, kugira ngo ntihakagira amakuru yacu namwe gucika, ujye uyabonera ku gihe. Aka kanya rero ndi kumwe n'umukunzi wanyu mukunda cyane cyane, mumbwire ngo ninde. Ndi kumwe n'umukobwa wanyu mukunda cyane ariwe Gihozo. Ndagira ngo mubahe nawe agira icyo ababwira, abaganirizeho gatoya, ariko namwe mumuha ibitekerezo byanyu, mumuganiriza muri comment, mumwandikire comment zose mushaka. Abantu bamukunda, abantu batwandikira batubwira bati dukunda Gihozo cyane, mukomerezeho. Ariko ndagira ngo mbere ya byose tubanze twiganirire kuri filme yacu, filme y'umusore w'umumiliyoneri, umusore wemeye kwicisha bugufi, akemera gufatwa nabi, akemera gusuzugurwa, akemera gusiga icyubahiro cyose yari afite inyuma bikoreshejwe n'urukundo. Aka kanya noneho ndagira ngo tuganire. Ubu noneho ndabona ibintu byandenze, mbega Alia. Ndagira ngo muze twiganirire muri comment, mutubwire ububi bwa Alia. Noneho Alia agezaho uru n'urwanga umuntu yanga umuntu ku buryo agera hamusebya cyane, ko nawe avuga ati nubwo ntabihamya neza wenda ko Cedric ariwe waba wariciye mushiki we, ariko ubona ko ameze nk'uri kubishimangiraho kuko Cedric yakora ibyo bintu. Ese bwo niyo wakundana n'umuntu nyuma mugatandukana? Ndagira ngo twiganirire. Ukundanye n'umuntu nyuma mugatandukana, buri wese acize n'undi agacize, ni ngombwa ngo finally uze usebye umuntu, umuharabike, mbese umwambike isura mbi? Ubu noneho njye ntabwo ndi kwibaza, wowe uri kubona ko Alia abaye nk'utanga amakuru ya Cedric yose, ndetse noneho anavuze ko Cedric ariwe wakoze mu rugo rwo kwa papa wa Alice. Papa wa Alice yajyaga byumva gutyo gusa ariko atazi ngo ninde, noneho finali amenye ko ari Cedric waje gukora mu rugo rwe. Alia nawe ntashaka kumenyekanisha neza ko Cedric wenda imitungo afite yayihoranye, arimo aravuga ati ese gute bishoboka ko umuntu yajya gukora mu rugo rw'ahantu ari umukozi, inyuma ukumva ngo yabaye umumiliyoneri? Ibyo bintu birashoboka? Ni ukuri umuntu wese turi kumwe udashimishijwe n'imyitwarire ya Alia n'ubugome bwa Alia, nagira ikintu atubwira muri comment, ndetse ugire inama Alice ndetse na Cedric y'iyi ntambara bagiye kurwana. Papa we noneho kuva byinjiyemo neza asobanukiwe Cedric uwo ari we, ubagira inama y'ikintu bari bukore kugira ngo babone ko kw'intambara bayirwana irangire. Ndetse na Alia nawe utugira inama, utubwire nk'ikintu cyakorwa kugira ngo Alia nawe ibikorwa bye bimenyekane, abe yafatwa, abe yashyirwa hanze, nawe bimenyekana, ajye mu gatebo kamwe na Shalom, kuko urabona ko noneho nawe aje asonga mu bikorwa bibi cyangwa se mu bugome bwa Shalom. Shalom avuyeho, Alia noneho nawe agiye kuba bimwe yamvugo y'iki gihe ngo akasa mutwe. Murabona Alia ari umuntu uri bukorerwa iki?
abakunzi ba Alice, abakunzi ba Cedric, abakunzi mukunda couple ya Alice na Cedric, please ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane muri comment. Nkomeza kugushishikariza niba utarakora subscribe kugira ngo ujye ubana natwe isaha ku yindi, umunsi ku wundi. Ndagushishikariza gukora subscribe, comment, share, like, ndetse twongera guhurira mu kindi kiganiro. Ariko comment zanyu by the way ni ingenzi cyane. Bye.